ndabasuje mu izina rya YESU. Umwami abaha umugisha, Uwiteka abishimire kandi abamurikishirize mu maso he urukundo rwe rwinshi rube muri mwe, ntirukabaveho uhereye none ukageza iteka ryose. Nk'uko twari twabiganiriye twabivuzeho ko tuzongera tugakora ikiganiro tukavuga ku itorero ya KIYUDA, idini ya KIYUDA. Bari bantu ki? Bari bameze bate? Bakoraga iki? Ese ni ibihe byabaranze nk'itorero ryatubanjirije? Ubu twebwe turi nk'ubuvivi, ariko ni itorero ryatubanjirije. Iri torero rya KIYUDA bari bateye bate? Bari bameze bate? Nicyo tugiye kuganiraho kuri iki kiganiro cy'uyu munsi nk'uko mwari mwabinsabye. Rero itorero ya KIYUDA turabanza tuyibaze ngo iyi torero yarimo abantu ki? Bari bameze bate? Ndagira ngo mbabwire ngo iyi torero ya KIYUDA yarimo abantu batandukanye, bari abantu b'ubwoko butandukanye, harimo amoko atandatu. Amoko atandatu. Ya mbere harimo itorero cyangwa se ubwoko bwitwa Abafarisayo, aba kabiri bakitwa Abasadukayo, aba gatatu bakitwa Abanditsi, aba kane bakitwa Abazerote, aba gatanu bakitwa Abaherode, aba gatandatu bakitwa Abakoresha b'ikoro. Aba bantu bose bari muri iri torero, muri iri dini ya KIYUDA. Iyi dini yose yari idini imwe, ariko irimo aba bantu bose tumaze kuvuga haruguru. Rero aba bantu hari ibyabarangaga, kandi uko ari batandatu, ari ubwoko bw'abantu batandatu, ntabwo bumvikanaga. Kandi ari itorero rimwe, barasengeraga ahantu hamwe, baravugaga Imana imwe, ariko batumvikana. Hari ibintu nyine byinshi byatumaga batumvikana, hari impamvu nyinshi zateraga gutuma batumvikana, zigatuma bagirana amakimbirane, kandi ari itorero rimwe cyangwa ari idini rimwe. Rero YESU CHRISTO ataraza mu isi, iyi torero cyangwa iri dini ya KIYUDA yari ihari. Hanyuma bari bazi neza, bari basoma ibyanditse, bari abahanga, bari bafite ubwenge butandukanye, kuko urumva twavuzemo ubwoko bw'abantu batandukanye, niko bari n'abahanga. Rero YESU CHRISTO ataraza mu isi, bari barabihanuriwe ko azaza. Hanyuma kubera amakimbirane bagiranye mu itorero, bararangara, basubira inyuma, ntibumvikana, ntibabasha kurindira isezerano ry'ibyanditswe ko hazaza YESU CHRISTO. Rero uburangare bw'itorero ya KIYUDA byageze no kuri leta ya Roma iruda. Abantu b'abahungu bavutse b'imyaka 2 bose bapfa. Abantu bari bafite imyaka 2 gusubiza hasi barapfuye, kubera uburangare bw'idini ya KIYUDA. Ariko YESU CHRISTO niwe wari target yo kugira ngo nawe agendere muri aba bana bari bafite imyaka 2, ariko Imana kubera ko icyo yavuze igisohoza, ararokoka. Rero muri ibintu tugiye kuvuga uyu munsi, ndashaka ko tuvuga ku bantu babiri bari muri dini ya KIYUDA, abandi tuzabavuga ubutaha. Uyu munsi ndifuza ko tuvuga ku Bafarisayo n'Abasadukayo. Uyu munsi niwo tugiye kuvugaho icyabarangaga n'abaribo. Ndagira ngo mbibutse ko uko ari abantu, aba bantu Abafarisayo n'Abasadukayo ntabwo bigeze bumvikana na hato, kandi bari idini imwe, ntabwo bumvikanaga. Rero ndashaka kubivugaho, tukabiganiraho, tukareba Abafarisayo n'Abasadukayo ibyabarangaga muri idini ya KIYUDA. Abafarisayo icyabarangaga cyane, wari umuryango munini w'abantu benshi, nk'uko usanga cyane cyane mu itorero, mu matorero menshi ugezemo usanga igitsina gore ari abantu benshi. Iyo ugiye kubara imibare mu matorero atandukanye dufite mu gihugu cyacu cy'u Rwanda, usanga n'ahandi hose usanga abagore, igitsina gore ari benshi cyane mu itorero. Rero n'aba Bafarisayo muri iyi dini ya KIYUDA bari benshi cyane, wari umubare munini muri iyi dini ya KIYUDA. Hanyuma YESU agiye kuza mu isi, yavukiye mu gihugu cya Palestina. Ubu ni bahita mu gihugu cya Palestina. Yari ifite intara, reka tubyite, yari ifite intara eshatu. Izo ntara eshatu harimo Galilaya,
hakabamo Samariya n'i Yudeya. Izi nizo ntara eshatu zari ziri mu gihugu cya Palestine aho Yesu Kristo yavukiye, ubu niko bahita muri Palestine. Hanyuma izi ntara eshatu, Galilaya, Samariya na Yudeya. I Yudeya niho hariyo itorero, cyangwa se niho bitaga niho bari bita kuri bamwe, hari abita ku cyicaro gikuru cy'itorero, niho hari icyicaro gikuru cy'itorero ya Kiyuda. Rero iyi torero ya Kiyuda ku minsi mikuru niyo bajyaga gusengera, naho mbere ubutaha mu minsi isanzwe ku cyumwe, ku isabato, ari iminsi isanzwe bateraniraga mu masinagogi cyangwa se mu nsengero z'iwabo. Noneho ku minsi mikuru, urugero wenda tuvuge kuri Pantekote, tuvuge kuri Pasika, iyo minsi mikuru bateraniraga i Yudaya, muri iyi ntara ya Yudeya, hanyuma bagakoreraho iminsi mikuru, akaba ariyo bishimira bari kumwe n'abayobozi babo b'itorero b'idini ya Kiyuda. Hanyuma iyi minsi bamaraga bari gusenga, nibwo bakiraga ibibazo bigiye biturutse mu masinagogi atandukanye, mu maparuwasi, mu makanisa, mu ndembo. Noneho ibyo bibazo byose byavugirwaga iyo hejuru. Hanyuma iri torero cyangwa se aba bantu bari muri iyi dini ya Kiyuda bitwa Abafarisayo, nibo turi kuvugaho, reka tuvugaho cyane. Bari abanyamasengesho bakomeye kubera ko bari benshi. Urumva bajyaga gusenga, kubona mu itorero ku buryo baramutse basibye wabona mu rusengero barimo gusa. Aho niho rero idini ya Kiyuda yari ishingiye, kuko nibo bari benshi, bari abantu bakomeye. Iyi dini ya Kiyuda rero yakomotse hano i Yudeya. Hanyuma aba Bafarisayo hari ibintu byabarangaga bigiye bitandukanye, ariko hari imbere yo kugira tuvuge ibyabarangaga, ndagira ngo mvuge kuri iyi itorero cyangwa idini ya Kiyuda, nuko bari mu buhungiro, babanaga n'Imana bakagirana ibihe byiza nayo. Igihe kigeze Imana ibagaruye bacyuye, bageze muri leta ya Roma yanga gukuraho itorero ryabo, irabemerera, irababwira ngo hari imyanzuro mugiye kujya mufata. Iyo myanzuro ikomeye ntabwo muzajya muyifata nk'itorero ryanyu, muzajya muyizana muri politiki, muri leta. Hanyuma iyo myanzuro twebwe nka leta ariko tuyifatira imyanzuro. Niyo mpamvu wakundaga kubona Yesu Kristo bagiye kumubamba, bamukuye mu itorero bamujyana muri leta. Ntabwo ari itorero ryamwishe, babanje bamukuye mu idini bamujyana muri leta. Aho niho leta yababwiye ngo muzajya mujya gufata umwanzuro nk'idini ya Kiyuda, mujye umwanzuro ukomeye, ikintu gikomeye, mujye muzana icyo kintu gikomeye muri politike, tugikemure nka politike. Rero bamaze kubategeka ibyo babaho, ariko iyo dini ya Kiyuda yarimo amoko nk'uko twayavuze atandatu. Tugiye kuvuga kuri iyi ngiyi cyarangaga Abafarisayo. Icya mbere cyarangaga Abafarisayo ni uko bo bari benshi, noneho ukuntu ari benshi bajya kwiyiriza ubusa. Ndagira ngo mbanze mvuge ngo icyarangaga Abafarisayo ni uko bo bandikaga amategeko ku myambaro yabo. Abantu benshi mukunda kubona ibigo by'amashuri bagafata t-shirt bakandika inyuma ku migongo ikigo cyabo n'ibintu bibaranga. Rero nabo aba Bafarisayo bo muri dini ya Kiyuda bafataga amategeko y'Imana 10 bakayandika ku mugongo, inyuma ku myenda yabo, ku bikanzu byabo. Wahura nabo mu muhanda ukandika, ukabona handitse amategeko: ntugasambane, ntukibe, ntukice, ntukagira ute, yanditse ku myambaro yabo. Ariko bishatse kuvuga ngo bo bayandikaga ku myambaro yabo kugira ngo abantu babibone gusa, ariko batabikurikiza. Noneho ayo mategeko ntabwo bayandikaga ku myenda gusa, bagendaga bakayandika no ku miryango ku nzugi y'imiryango yabo. Bakagenda bagafata umuryango bakandikaho amategeko 10 y'Imana. Umuntu wese watambutse akavuga ngo uru rugo ni urw'Umufarisayo,
ubu muri iyi si cyangwa muri iki gihe hari n'abantu bameze batyo, bagenda bakandika ibintu byabo bibaranga ku byo bafite byose. Wahanyura ukavuga ngo hano ni kwa runaka kubera icyo kintu yanditseho. N'aba bafarisayo ni uko bari bameze, bandikaga amategeko ku myambaro yabo, bakayandika no ku miryango, ku nzugi z'inzu zabo. Icya kabiri, bafataga amasengesho kubera uburyo bari benshi, bajyaga kwiyiriza, bagiye kwiyiriza ubusa, bose bagahagurukana igitero cyabo, bakagenda bakajya mu muhanda, wumve bagiye kwiyiriza. Kandi iyo umuntu amasengesho yafashe agiye kwiyiriza, agomba kugenda agasengana n'Imana ye, ntabwo aba ashaka kubyereka abantu. Niyo mpamvu ukunda kubona abantu bapostinze, dufite amasengesho y'iminsi 50, dufite amasengesho y'iminsi 100. Ntabwo bafite gahunda wenda ngo abantu baze guterana nabo, ahubwo bo bashaka kumenyekanisha ko ari bidahangarwa mu gukora amasengesho, ari ibintu bidasanzwe. Bakirirwa bahamagara Imana, dufite amasengesho iminsi 100, dufite amasengesho iminsi 5, iminsi 10, badafite gahunda ngo batumire abantu, ahubwo ari ukugira ngo berekane ko ari ibihangage mu gusenga no kwiriza ubusa. Rero uko kuntu basengaga Imana niko kwacalenjingaga abantu. Uko kwiriza rero, baragendaga bagafata iryo teraniro ry'abafarisayo ukuntu ari benshi, bakajya muri rompuwe, ahantu hahurira imihanda myinshi. Nawe tekereza ahantu uri n'ahantu uzi hahurira imihanda myinshi, aho niho bajyaga bakahicara, bakaharyama, bakasasa imisambi, ubundi ngo bagasenga, bakiriza ubusa, bagakora amasengesho, bakavuga indimi, bagakora ibiki, kugira ngo abantu babarebe. Ntabwo target yari kugira ngo babone ko biyirize bashaka gusenga, ahubwo ko ari kugira ngo berekane ko ari ibikomerezwa mu gufata amasengesho. Bakajya muri rompuwe, ahantu hahurirwa n'abantu benshi, ibinyabiziga byinshi, kugira ngo abantu babone ko biyirije. Icyo ni ikindi kintu cya kabiri cyabarangaga. Icya gatatu cyabarangaga ku isabato. Ku isabato nta muntu w'umufarisayo wari wemewe kugenda ahantu harehare cyane h'umuntu atashobora kugeza ibuye. Urugero, ntabwo wari wemewe kugenda ngo urenge inzu yawe, ntabwo wari wemewe kugenda ngo urenge iwawe, wari wemewe kuguma iwawe mpaka isabato irangiye. Ariko ngo byagera nijoro, abafarisayo ngo byageraga nijoro, bakurikizaga iryo tegeko, bakirirwa mu rugo, ariko ngo byagera nijoro mu masaha moya, bagatangira kujya mu ngo z'abapfakazi, bagiye kubasahura, bagiye mu buraya, bagiye mu bintu bitandukanye, kubera kwijijisha. Ku munwa barijijishaga, ariko nijoro bagakora ibintu biteye isoni. N'abakristo b'iki gihe ubu niko babaye. Umuntu uzajya ukora ibyo ngibyo, uzajya ubonaho icyo kintu, yakwiriza akajya muri rompu, ukabona yanditse amategeko mu kanwa, akayavuga gusa atayakurikiza, uwo ni umufarisayo. Abafarisayo ni uko bari bameze. Rero uko nijoro byagera, bakagenda bakajya mu ngo z'abapfakazi, bagakora ibibi, bakagira ute, bagataha. Ariko ku manywa bakibomboreka, ukabona bigize intama, bigize utwana tw'intama, ariko ari amasegaryana. Yesu Kristo yabavuzeho cyane. Hanyuma ikindi cyabarangaga nuko bari indyarya. Abafarisayo bari indyarya mbi, bari indyarya zikaze zikomeye. Abantu muri bubishake murajya muri Matayo igice cya 22 cya 23 umurongo wa 13 gukomeza, urahasoma urasanga Yesu Kristo arabwira ngo abafarisayo, mwebwe abafarisayo mwandyarya mwe, mwiriza ubusa, mukagenda mukajisha ngo muri gusenga, kandi muri kubeshya, muri kuyoberanya, ahubwo mu mitima yanyu mumeze nk'amasegaryana. Ibyo bintu byose abafarisayo barabikoraga, bakagaragaza, bakibomboreka. Ubu muri iki gihe ubona abantu, umuntu ni umuhanuzi, ni umukozi w'Imana, arakomeye, ariko nijoro mu bwihisho uramutse ubonye ibyo akora, nibwo wamenya uwo ari we. Abo ni abafarisayo. Abafarisayo rero ibyo bintu byarabarangaga. Mbese uburyarya bwahoraga mu kanwa kabo, bari bafite akarimi gatyaye gute, bakakubwira utugambo, ukavuga ati uyu muntu ni umuntu w'Imana, ariko akarimi arakuryarya. Rero ibyo Yesu Kristo nibyo yavuze, aravuga ati mw'abafarisayo mwandyarya mwe. Bari indyarya abafarisayo. Hanyuma bishatse kuvuga ngo nujya ubona hari ikintu gikomeye cyane nshaka kubabwira. Bishatse kuvuga ngo umuntu uvuga ibyo adakora, uwo ni umufarisayo.
umuntu ugenda akavuga ibintu ntabishire mu bikorwa, adashoboye kubikora, akavuga ngo ntugasambane, nijoro agasambana, ntukibe, akiba, ntukaroge, akaroga. Uwo ni umufarisayo, ni umufarisayo. Kandi ikindi, abafarisayo bakundaga icyubahiro, bari abantu bakundwa kuvuga mu idini ya KIYUDA. Yabaga ari umuntu, niba ari perezida wa korali, utamwakura perezida akarakara akenda guturika umutima kubera ko utamuhamagaye perezida. N'ubu ngubu ndakeka abantu murabibona, umuntu iyo utamwakuye mu mazina ye, umuntu nimba ari evangeliste, nimba ari umuvugabutumwa, utamwakura evangeliste agatumba akenda guturika, yaba ari pasiteri, utamuhamagara pasiteri akenda kukwica. Ibyo byose uwo ni umufarisayo. Bakundaga icyubahiro cyane n'amazina, ku buryo utamwakuraga icyo yitwa mugashwana. Niba umuntu ari perezida, ntumwakure perezida, mukenda gushwana, mugashwana karakara gatumba. Uwo ni umufarisayo, no muri iki gihe bariho, ku buryo uramutse utamwakuye, niba yitwa urugero pasiteri Kaboneka, wamwakura Kaboneka mukenda kurwana, ariko wamwakura pasitori akanezerwa, akaba yaguha n'icyo ushaka. Ibyo ngibyo ni umwuka w'abafarisayo uri mu itorero. Nawe niba umeze icyo umenye ngo uri umufarisayo. Niba witwa amazina, izina ryawe rikaba riguhamagara kuko nibyo wavukanye, ibindi byose nibyo watijwe mu isi. Kandi ku irangamuntu yawe izina rihari, niryo ugomba gukoresha, apana gukoresha niba witwa Vincent Kundabayo, ntugomba niba bakwita, nubwo baba bakwita evangeliste, iryo zina niriturano, niba atari guhamagara ntukababare, ahubwo ujye wumva ko ari ubushake bw'Imana. Ikindi kintu cyarangaga abafarisayo ni umunwa utyaye. Bavugaga uturimi, bakakubwira akarimi, bakakubwira neza, bari bafite akarimi nka sebuja satani, bakakuryarya, bakakubwira utuntu ukarenda ugotwa ufatwa kubera akarimi kabo keza. Rero reka turekere aha kuvuga abafarisayo, kubera ko abafarisayo tubuze ibyabo ntabwo iki kiganiro cyarangira. Ariko iri torero rya Yuda ryarimo abafarisayo bameze uko. Tugiye kuvuga ku ba kabiri bitwa abasadukayo. Abasadukayo nibo dushaka kuvugaho. Tumaze kuvuga ku bafarisayo, kandi abafarisayo ikindi, bo bemeraga umuzuko, bemeraga ko Yesu azazuka. Hanyuma aba bafarisayo tugiye kuvuga, bo ntabwo bemeraga umuzuko, kandi bari mu itorero, mu idini imwe. Bo abafarisayo bemeraga umuzuko, ariko abasadukayo bo ntabwo bigeze bemera umuzuko. Rero abasadukayo tugiye kureba ngo bari bantu ki, bari babayeho bate, ni ibihe bintu bakurikizaga. Rero turakomeje kandi turacyavuga kuri abasadukayo. Muri make komeza udukurikirane, kandi Imana iguhe umugisha.